narubonyemo byinshi cyane bitazava ku mutima, ariko icyandutiye byose ni Imana yampaye. Aho twari twatembereye nabonye umwana utagira uko asa, musaba yuko twicarana maze yicara ibumoso bwanjye, nibwo nagiye kumubaza byinshi kuko numvaga mwikundiye. Turaganiriye bikira kera ambwira n'akazina ke, kubera ko aho twari turi twari twazindukiye twese, natekerezaga ko ari iwabo nawe atekereza ko ari iwacu. Ndahaguruka ngira ngo ndahe, mbona wa mwana aguye mu kantu, bazaramperekeza mbaza neza, asezeranya ko azansura, sigiye kubeshya kizira, batandukanye ntabishaka, namusezeye ufite agahinda, numvaga twakwiyamanira, ariko Imana ntibishaka, n'ubundi niyo yaduje izamanagura amarira yose we, tuzongere tubonane uwo munsi we, uwo munsi nzashira agahinda.